sabakun kana ninki buzabuza nabanye tatruguwa robati yomugenzi misakir tsima ninga kamariya gumburenya kasasara murukugwa cha kabunga umusiri ya kamariya district ni yakirhu lumunywana wa taiwan twine buzari taiwana kutahiro mugenyi kana asimarhango ande nagambana yomu ihangwe na nimamutinchi isa kunkaranga yanyibembera naisa nakutahiro mugenyi erongo bakaze bakara baganira umuya buza bagenze batumbashaje batswere ninga bakuswerera abana ati mu mukunda musezaje bayimse mukono batanka ko yerteso byabo ninge biyete ngo ngo umwaje ati nyoni ngundo musezaje atari kumunyita mwaga ati ni ngundo atari kumuntera ati ni ngundo umunga mbere kina bagambira kabanike yikirize mwe ni njye ngundo abari kinya mu kirize ngo akabiri yaje ati nyoni ngundo musezaje mu runyi atari kurepo mu shoga bantu ngararu mu runyi ataki batakayizere bakambuza wakasati yaje ati nyoni nyendo ine bintu atugabwe ine bintu byanye tene kintu kwetenga ngo akanaje ati nyoni nyendo musezi wabera babuzi mune to skatu atugamba abashaje ati nyoni nyendo musezi atugwe no musezi atono hirwe kugira na mapango yaba atono wombe kukunda ato musezi atono we mtsaka ti yabanda kagamba ibintu mta atono wombe kukunda ato musezi atono gamba ne wiki ntuna buka manyabu yachi gamba atono akana no ndivo kama manyabu yaya atai wonka kukunda roko musezi nango ne byogamba bitura biro birundi umunsi atura mabantu bashatu atura mu muntu mbi bakambiga mu iguri yasu mu munsi atura muri itu atura mu muntu waro wabe oza bana arga honka network ugira ubwa kunze nakagira ubwa kwange ukwereze ntu mukashisha gakutsyora ukwita munywana wiki mukabaka kugambo atura ho no muntu burunye atura ro murunye nago ne byo gamba bya birunye nasi marhanga imushyona afi marhanga wa shwero uko bana urga gamba rano zamba rangu to afi cyapa kigira ngo ukurike kona zamba rango kuko yirinda mu rwe bwo kuri cyo gushikira abantu ze kwegende serezo gushwere ubushwere no zafushanga yo bungo buna buturo wito nakabira ka katana hari yakabungo ko bugamba hari yakayifora hari yakakibuza hari yakangi hari yo nakabira ka rwarwo no nakubishanga mu bushwere akabungo ko bugamba kara kugamba si yakugamba tagigamba akabungo ko ifara yo abaraje ngire bera ngo ube furu mukaye bafutasimo akabungo ka kibuza cyo raze ko kibuza rahangana ba akabungo kangira ibena ngo gera abantu gera amatungo mukaye bafutasimo akabira karwa kumbi bintu bwashanga umuka yabashaje aba bikomere yibitarakaye ima bashaje ama bashobora hana basimira ntanga iki gakete gereza nashanga gari yamakoba gataine rose umuntu kushora umushye nari munyanya ko naba yakutambira ubwo utakwenda kumweshwera okujigire ati 18 kaze umujigire ati ubwo kuno kwirwa abantu bashwerera abana babandu ukuba muri yabo ushumukaga mukongira uha abantu muhaka ubwo no kutunga nabasimira ntanga tayewa omana kaine mukuru wawe weta gwenje kuba sese murumuna yakwati kizunzuri yachifumba tuzumungaro wa mundizo yachifumba tuzambusa Wisaya mbuza tukatukweta kwenye mbwini nye lote yungu mungaro mnye ni mtu Wana tenjiru mwichi zunzura tukande njiru mbuza na mwini chufira tanari churi Mwini ya mangu ya chukwata churi riku nga mjia tichurire na chimgana chita kani ya mjia tichurire na chile kuna ni chigeni Ya mjia tichiri ya riku kuchimuko kachita nuku chile kuna chika jendo Tayi wambele ni nisa kwa achira hende ya jenu uchumanyi Mwini chiri sobje nye wabuchi kwa mbasa ni nga baba trafika po kukwata wa izwi Mwini chiri ya riku kora riku mbuji nyuku iso wito kachirente ninga kunde kakakumza muka achirente ya Mukama hele sabana wo swere burungene mu hele sinse na karu